Reka tubasuhuze tubaha ikaze muri iki kiganiro mwe mukurikiye televiziyo y'u Rwanda ndetse na radio Rwanda n'andi mashami ya radio Rwanda. Murabizi buri mwaka imyaka baye 26 twibuka twiyubaka kuva tariki ya 7 Mata kugera tariki 13 Mata buri mwaka n'icyumweru cy'icyunamo twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Kwibuka bimara iminsi 100 ariko icyumweru cy'icyunamo kiva kuri iyo tariki ya 7 kigasozwa ku itariki ya 13. Tariki 13 Mata rero za buri mwaka habaho kwibuka by'umwihariko abari abanyapolitike bishwe bazira kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no kurwanya amacakubiri. Mwari mubimenyereye ko bibera ku musozi wa Rebero ku rwego rw'igihugu hano mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi kubera ibindi bihe bidasanzwe isi yose n'u Rwanda birimo ibihe byo kurwanya indwara ya coronavirus, muri gahunda ya guma mu rugo, gahunda yo kujya kwirebero uyu munsi ntiyashobotse, ariko ntibikuraho kwibuka abanyapolitike bishwe bazira kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Tugiye rero muri uyu mwanya gusubiza amaso inyuma turebe uruhare rw'abanyapolitike n'imitwe ya politike muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, uruhare rw'abanyapolitike n'imitwe ya politike nanone ariko mu kubaka igihugu kizira amacakubiri kinarwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Dufite abatumirwa turi kumwe nabo muri studio hano ya RBA. Ndi kumwe na nyakubahwa Perezida wa Sena Dr. Iyamuremye Augustine, ikaze mu kiganiro. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na Honorable Tito Rutaremara, ikaze mu kiganiro. Muri iki kiganiro turi kumwe n'umushakashatsi Tom Ndahiro, ikaze mu kiganiro. Murakoze Barore. Muri iki kiganiro nanone ntabwo twavuga ku mitwe ya politike ngo twirengagize ugutumira urwego rufite mu nshingano kwakira abashaka gushinga imitwe ya politike, rukaba runafite n'inshingano zo gukurikirana birumvikana imikorere y'iyo mitwe kureba ko idatandukira. Turi kumwe rero na Dr. Emmanuel Nibishaka, ni umuyobozi wungirije wa RGB, ikaze mu kiganiro. Twari tubivuze rero ko buri mwaka kuri iyi tariki ya 13 Mata habaho guhurira kwirebero, hakibukwa hakanazirikanwa ndetse hakagira n'ibivugwa byaranze abari abanyapolitike bazize kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no kurwanya amacakubiri. Ndagira ngo mbere yuko tugira ikindi cyose tuvuga dufatanye aho muri ndetse n'imiryango y'abanyakwigendera bibukwa dufata umunota wo kubaha icyubahiro no kubibuka. Murakoze. Ndagira ngo tunabwira abadukurikiye muri iki kiganiro ko ku ikoranabuhanga nibiza kudushobokera tuza kuba turi kumwe. Yego, reka tumwakire. Turi kumwe rero na Honorable Odette Nyiramirimo, ari mu karere ka Rutsiro. Namwe tubahaye ikaze Honorable. Murakoze cyane Barore. Murakoze cyane. Uracyari Rutsiro? Nihuri turabana nawe rero muri iki kiganiro. Reka mu gutangira mbaze Perezida wa Sena kaba kandi n'umuyoboke w'umutwe wa politike wa PSD. Mu by'ukuri buri mwaka nyine muri iyi myaka 26 habaho gusoza icyumweru cy'icyunamo, hibukwa abari abanyapolitike bazize jenoside, bazize kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no kurwanya amacakubiri. Mu by'ukuri hagiye havugwa ibintu byinshi. Bamwe hari abakora inkuru bakavuga bati aba bantu kubica, kwicwa kwabo c'était pour décapiter, ngo kwari uguca umutwe ubuyobozi kugira ngo hajyeho ubuyobozi bishakira bushakwa n'abaheza nguni. Hanyuma ariko hakaba n'abavuga bati bazize ko barwanyaga ibitekerezo. Ni ikihe muri ibyo? Urakoze Bwana Barore.
nk'uko watangiye ubivuga ko uyu munsi ku buryo bw'umwihariko nubwo tumaze iminsi twibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi, umunsi by'umwihariko turibuka bariya abanyapolitike bishwe rugikubita ku itariki ya 7 ndetse abenshi mu ijoro ry'itariki ya 6 n'iya 7 niho bishwe. Indege ya Habyarimana ikigwa batangiye kubica. Abo bantu rero ubu tufite amafoto, amazina, ariko bari ababyeyi bafite abana, bafite abagore, bafite abavandimwe. Muri aka kanya twese tugomba gutekereza nabo basize, tukabafata mu mugongo. Ikindi nanone nongeraho nuko nubwo abenshi bashyinguye hari irebero, hari benshi ndetse b'intwari cyane batazwi aho bajugunywe. Niyo twibuka rimwe na rimwe cyane cyane ku rubyiruko, ntabwo bavugwa cyane, ariko abana babo, abo bavindimwe barabibuka, abakiriho tukaba twifatanya nabo. Nk'uko babivuze, izo mpamvu zombi ari ukurimbura abatatekerezaga kimwe n'abayoboke ba CDR na MRND, ari no kugira ngo inzego zari ziteganijwe n'amasezerano zitazajyaho, byombi byarimo. Ariko igikuru nuko bazize ibitekerezo byabo. N'abantu b'intwari kuko na mbere yaho bari bazi yuko, abenshi bari bazi ko bashobora kwicwa buri gihe, buri munota. Natanga urugero, buriya Kavaruganda bigeze kumutera iwe, bamutera amagronade, baramuhusha. Minisitiri w'intebe Agathe Uwiringiyimana yahoraga aterwa kuva akiri na minisitiri w'uburezi, bamuteye iwe bashaka kumwica, akizwa n'Imana. Ariko na nyuma hose nta gihe batamuhikaga, yarabizi. Nawe yigeze kuvuga ati umunsi ku wundi nshobora gupfa ariko ntacyo bintwaye. Minisitiri Nzamurambaho ubwanjye ndibuka bigeze kugurira umujandarume ku Gikongoro ngo azamwice. Kubw'Imana haza gutabururwaho bahishe amagronade yo kuzamutega ajya iwabo. N'abandi n'intwari rero bazize ibitekerezo byabo, ariko nanone kuko bangaga yuko bazajya muri guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho na FPR Inkotanyi ngo batsindwe, urumva ko aribo babanzaga gukurwa mu nzira. Ariko mbere na mbere nahamya ko bazize ubutwari bwabo, bazize ibitekerezo byabo byiza. Honorable Tito abivuze neza. Perezida wa Sena aragira ati n'ubundi hari hasanzwe hari utuntu tw'utumenyetso, sindi utuntu duto, iyo umuntu ajya guhisha amagrenade yo kuzatera undi, si akamenyetso n'ibimenyetso simusiga. Ariko mwari hariya ku Kimihurura n'ubundi mwiteguye iyo guverinoma akomojeho, yagombaga kujyamo imitwe inyuranye inshuro zirenze imwe. Muhurira hariya mu nteko ishinga amategeko kugira ngo hajyeho izo nzego ntizajyaho. Aba banyapolitike bari hano muri iyo mitwe ko mwabonanaga, haba hari impungenge babagezagaho nk'abari mu mutwe wa FPR? Impungenge ko ntabwo kwari ukuzitugezaho gusa, natwe twarazirebaga ko twari turi nubwo twabaga turi muri Kigali n'abandi bantu tuganira nabo. Ariko abo bose niko twahuraga nabo, niko twari tuzi ibibazo ibyo ari byo. Ko twari tuzi ko igihe cyose abari hanze badashobora kwirwanaho umunsi wari we wose bapfa. Ibyo rero twari tubizi. Uretse nuko we niyo
warabirebaga niyo wenda badategura na jenoside ariko bari abanyapolitike leta y'u Rwanda yajya kuzabica kuko yatari ifite ibitekerezo kimwe nayo, kuko burya hari gukora jenoside hari no kwica abo mudafitanye ibitekerezo bisa. Ushobora kumwica nk'umugabo abantu kabihorera, ubwo n'ubaba koze jenoside kwica n'undi. Buriya rero bo bazize ibitekerezo byabo, ariko nyine babikora no mu gihe cya jenoside bagira ngo kuko bavugaga abangaba nk'uko yabivugaga perezida wa Sena, aba bantu ni nabo batubuza gushyira jenoside mu bikorwa. Urumva bazize ibitekerezo byabo, bazize ko bakoraga politike inyuranye n'iyo kwa Habyarimana, ariko bakanabatinya bati abantu nikomeza bazatubuza kurangiza icyo twifuza. Ngira ngo twari kumwongeraho yego twari tubizi. Reka nkubitire i Rutsiro ahari Dr Odeta Nyiramirimo, umuyoboke ngira ngo kuri tekinike ngo ko ataraboneka. Tom Ndahiro nk'umushakashatsi, ntiturajya mu ivuka ry'amashyaka dusa n'abafatiye muri 1994 kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa kane mbere gato yitangira rya jenoside. Hari umwuka mubi kujya gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho yaguye bikanga. Uyu munsi we nk'umushakashatsi yusubiza amaso inyuma ubona perezida wa Sena aragira ati bari abanyapolitike mu by'ukuri menace barazibonye. Iyo usubiza amaso inyuma nk'umushakashatsi ubona kiriya gihe bari abanyapolitike, aravuga ati ni intwari, ubutwari bwabo ububonera hehe cyane cyane mu madeklarasiyo baba barakoze we nk'umushakashatsi? Murakoze Barore. Icyambere nuko ibyavugwaga kuri bo na menace zakorwaga ntabwo byabaga ari ibanga. Mu kwezi kwa mbere kwa 1994 Minisitiri Rucogoza Faustin wari minisitiri w'itangazamakuru icyo gihe yahamagaje abayobozi bakuru ba RTLM barimo na Kabuga, Barayagwiza Jean Bosco na Ferdinand Nahimana. Arabihaniza yababwiye mu bintu bitatu bikomeye. Yarabwiye ati icyo radio yanyu ikora icyambere kinyuranije n'umwuga w'itangazamakuru. Icya kabiri, ntago bigaragara ko radio yanyu ari radio ifasha kujya mu nzira y'amahoro nk'uko amasezerano n'amahoro yarusha yabiteganyaga. Icya gatatu, ati ni radio y'uburwango. Ati arababwira n'inyandiko zarabonetse kuko zaratanzwe mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. Arabwira ati ingingo ya mbere, murerekana ko ibibazo byose mu Rwanda biterwa n'abatutsi. Ati murimo murabe urwango kandi ruganisha kuzicwa kw'abantu ku gice kimwe cy'abantu mu Rwanda. Uwo ntanze urwo rugero rumwe gusa. Ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane muzeti rutarima arabyibuka, Twagiramungu Faustin yaje kundeba muri Sende. Yaje kureba? Arije yaje kureba, twaraganiriye. Kimwe mu bintu yambwiye ati Ndahiro hari ibintu wambwiye ati yashize umwaka urenga, ati ntangiye kubibona. Ati wambwiraga ko aba leta iriho ishobora kuzatwica, ati kandi koko birashoboka. Ati kuko agenda ambwira ukuntu bagenda bategwa, agenda ambwira ukuntu bandagazwa, uretse ko ubu ngubu bitabujije kugira ngo abe yahinduka akajya muri iyo nzira. Undi navuga ni umuntu witwa Ngango Felician. Hari conference de presse yabereye muri ahangaha muri hoteli Umubano. Baramubaza ngo kuki gihe cyose ibyo uvuga bihuza na FPR Inkotanyi. Arabwira ati se abibazwa nabande n'abanyamakuru b'abasederi. Ati none arababaza ati niba isaha yawe niyanjye ari saa 5, navuga ngo yawe ni saa 6 kubera ko ari yawe atari yanjye.
urwo ni urugero rumwe. Gutuka abanyapolitike byaririmbwaga mu ndirimbo za Bikindi, bitwaga amazina menshi, kwandikwa babita amazina asebeje mabi, na perezida wa Sena bari bafite izina bamuhimbye. Ndasingwa Rando bari bafite izina bari baramuhimbye. Nzamurambaho Federico bafite amazina bari baramuhimbye, amazina mabi akandikwa mu bintu byitwaga amatangazo. Cyane amashyaka yagiraga amatangazo ariko genda ibanda ku matangazo ya CDR yabagaho icyo gihe. Icyo kintu cyo kumenasa abantu cyaragaragaraga. Ikindi wena nanavugaho ko mu banyapolitike twibuka uyu munsi nibyo benshi harabazize ibitekerezo byabo, harabazize ibitekerezo bazira n'ubwoko. Rando yazize ko yari umunyapolitike ariko Rando Ndasingwa Rando yari umunyapolitike ariko yari n'umututsi. Kamea Andrea nawe nuko. Venansia Kabageni wari depite nawe nuko. N'abandi hari n'abandi bari baravuye muri politiki ariko bakoze ibintu bikomeye, na dukwiye kujya tuzirikana mu gihe nk'iki. N'umuntu witwa Rumia Jean Grobert yari umwarimu muri kaminuza, yari yarabaye no muri komite centrale ya MRND ngira ngo kuva muri 1941 na honorable Yamuremye yanyibutse, ariko yari bavanyemo Karenzi Karaveri bashyiramo Rumia Jean Grobert. Nyuma ya discours ya Mugesera Rutwitsi, Mugesera Leon niyo muntu wafashe ikaramu arandika avuga uburyo iriya discours ari Rutwitsi. Si ibyo gusa, yandikiye na Habyarimana urwandiko rurerure rumwereka ko rumusezera ko avuye muri MRND. Abo n'abantu mbona ko n'abantu bishe ngo nibo honorable president wa Sena Dr Yamuremye yavugaga ati hari n'abandi benshi bakoze nanavuga ngo hari abantu bakoze ibi nibi kuko n'ibikorwa byabo ni byiza ko bimenyekana ko hari abantu bakoze ibintu bidasanzwe. Urakoze Tom Ndahiro. Reka mbere uko ngira Rutsiro turi kumwe na deputy CEO wa RGB. Uyu munsi mufite mu nshingano kwakira imitwe ya politiki ishaka kuvuka. Icyo gihe bandikwaga ni yari Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, banayitaga Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komine, ngira ngo nuko yitwaga. Uyu munsi yo musubiza amaso inyuma mwebwe nk'abafite izo nshingano, musanga iyi mitwe byose mukora isesengura, usanga iyi mitwe yaravukaga hubahirijwe ibyasabwaga nibura n'amategeko. Ese nyuma abashinzwe kwakira iyo mitwe n'abayakiriye hari icyo bashoboraga guheraho bajya kwibaza ngo ariko mwatandukiriye? Murakoze Barore. Ngira ngo tutaciye kure ntawatinya kuvuga ko iyo mitwe yavutse ahanini bishingiye ku gitutu cyari kiri kuri leta kugira ngo yemere ko iyo mitwe ya politiki yatangira gukora mu Rwanda. Uko ngira ngo kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri ubundi u Rwanda rwagiraga ishaka rimwe gusa, Umuderi Parmehutu ivuyeho hajyaho MRND. Habyarimana ageze ku gituturo cyo kwemera amashaka menshi, mu by'ukuri yabikoze huti kwari nko kwikiza. Ntabwo wavuga ko hari amategeko yakurikizwaga, kuko urebye no mu byashingirwagaho ayo mashaka n'ubundi MRND yakomeje kugira igitutu mu gihugu. Niyo Sederi Tom yahoze avuga, niyo mashaka nyine yasaga nari kwibere mu gihugu, agakandamiza imikorere n'imikoranire y'andi mashaka kugira ngo baburizemo nyine cyane ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Rushya. So urebye uko amashaka yagiyeho rero mu by'ukuri ariyo ministeri yashinzwe kuyandika ari no kubikurikirana, ntiwavuga ko hari na raporo zatangwaga zivuga ngo amashaka yandikwa bigendeye ku iki n'iki. Nta nyandiko tubifitiye. Ntiwanavuga ko hari n'ikurikiranwa ryabagaho ngo niba hari ishaka runaka ritubahirije amahame yaryo, ritubahirije ibyo risabwa ngo ryafatirwa ibihano ahubwo iyo usesenguye usanga nk'amashaka yakoraga ibibi
yarabishimirwaga cyane cyane nka sederi na emerenide. Abayoboke bayo bajyaga mu baturage, bakirara mu baturage, bakajya kwica abatutsi. Bamwe bazamurwaga mu ntera, abandi bakabihemberwa. Ibyo ni ibintu bizwi. Mu by'ukuri rero nk'urwego twe dusanga ayo mashyaka nubwo yariho, igihugu cyari mu ntambara nibyo, ariko na leta yariho ntiyari ishishikajwe n'uko amashyaka yakora ngo agire ingufu, atanga uruhare rugaragara mu kubaka igihugu. Iyo yari ishishikajwe n'uko ahubwo yaburizamo umugambi uwo ari wo wose wavana MNLD ku butegetsi n'umugambi wayo wo kumaraho abatutsi. Ntabwo rero iyo turebye ibiriho ubu ngubu n'ibyariho icyo gihe ni ibintu bihabanye cyane, bitandukanye, kuko ubu dufite umurongo dukoreramo, dufite ibyo dusaba amashyaka ya politiki, abashaka gushinga amashyaka ya politiki, dufite ibyo tubasaba, tukagira n'uburyo tubikurikirana, tukareba ko bikurikizwa, bitandukanye n'uko icyo gihe byari bimeze. Urakoze cyane. Turaza kugaruka kuri ubwo buryo bw'imikorere mishya yaje nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Reka rero dukubitire Rutsiro, hariyo Dr Odeta Nyiramirimo, uri umunyamabanga mukuru niba ntibeshye, muraza kunkosora, muri PL. Uratwumva? Ndabumva neza. Yego, twari dukomeje rero kwivuka ry'imitwe ya politike. Musi turibuka bari abanyapolitike bishwe bazira ibitekerezo, ndetse Tom aravuze ati n'ubwoko barabuzize kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside. Urumwe rero mu bayoboke b'imena b'uwo mutwe wa PL, icyo gihe imitwe ivuka ndetse no kuyiyoboka ubwabyo, wasa n'uduhaye ishusho kujya mu mutwe wa politike byari bimeze bite, niba hariho n'izo menace zo kwicwa? Kujya mu mitwe ya politiki muri kiriya gihe, murabyibuka ko ari muri 91 ko Habyarimana ava muri ya nama ya Labore, aho babategekaga kwemera imitwe ya politiki inyuranye cyangwa amashyaka anyuranye. Yaraje arabivuga, arabitangaza, batangira guhindura constitution, ndetse bashyiraho komisiyo yo gukusanya ibitekerezo, yari iyobowe n'uwo ndetse bise gukusanya. Icyo gihe ibitekerezo bimaze gushyirwa hamwe, ubwo bemezaga Edouard Karemera. Edouard Karemera niwe bitaga gukusanya. Edouard rero n'ikipe yari ayoboye yari igizwe n'abantu benshi, bashyizeho umurongo imitwe ya politike cyangwa amashyaka hagomba kuzakurikiza. Amashyaka yatangiye rero kwiyandikisha muri 91. Muri make twavuga ko gushyirwaho kw'amashyaka hari itegeko ribigena. Hari itegeko ribigena, bari bashyizeho imirongo ibigena, kandi bashyizeho mu by'ukuri na constitution. Bahinduye mbese itegeko nshinga ry'icyo gihe, dutora itegeko nshinga, bityo bituma amashyaka yemererwa kuvuka. Iryo tegeko ryagenaga uburyo hatashobora kujyaho ishyaka ryakoresha ibintu by'ivangura n'amacakubiri. Hari icyo ryabivugaga? Ibyo ntabwo byarimo, ibyo ntibyarimo. Bavugaga ahubwo uburyo amashyaka, ntabwo nakwibuka neza imirongo migari yari igize iyo mihindukire y'itegeko, ariko ibijyanye no kuvuga amacakubiri byo ntabwo byarimo, kuko politike y'icyo gihe ahubwo yari iy'amacakubiri. Ntabwo rero bari kubuza amacakubiri cyangwa ngo bavuge iby'amoko, bashyiragaho ahubwo n'amashyaka ashingiye ku moko. nka sederi yabaga ishingiye, ntabwo wari kujya muri sederi uri umututsi cyangwa uri umutwa. Sederi rwose yari iy'abahutu, ntawe ari gutinyuka no kuyinjiramo. uburyo abantu bajyaga mu mitwe ya politike nabyo turabigarukaho. Ugifite ijambo nyihanganira, Tom, nabonaga hari icyo Musana ashaka kongeraho. Murakoze. Imitwe ya politiki ya mbere yemewe yari 5, yari MRND, ariko MRND ivuguruye, MDR,
PSD, PL na PDC. Byasohotse muri journal officiel kugira ngo yemerwe mu igazeti ya leta, ni igazeti ya leta nomero 16 yo ku itariki 15 z'ukwezi kwa 8 1991. Ikibazo rero cyo mwarimu waje rutari ko se icyo kintu cy'amacakubiri bigeze bakivuga, ntabwo kigeze kivugwa, ndetse umuntu yavuga ko gutangira kw'ishyaka MDR byongeye kuvuka bikurikirana na MRND yivuguruye byazanye politiki ya Parmehutu muri politiki igezweho icyo gihe, kuko MRND yavuye mu guharanira yari ngira ngo Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement, yaretse guharanira amajyambere yiza guharanira demokarasi na repubulika. Mu bushize tukengira ngo hari ikiganiro tugeze kugira tuvuga ngo izo ncamarenga za demokarasi na repubulika. Muri iyo journal officiel nkundiye kubwira uburyo MDR yabaye nyirabayazana mu bintu bimwe, yagaruye politike ya Parmehutu mu buryo bwemewe, uretse guhindura izina, kuvuga ngo ntikiri MDR Parmehutu, yaravuga ngo noneho tuyise MDR gusa, ibendera ryagumye ari iryayo. Ariko noneho baravuga ngo twebwe tumaze kwiyemeza ko ari ngombwa mu mitegekere ishingiye kuri demokarasi, tuvuguruye iri shyaka, ngo twemera ko urumuri rwazanywe na Parmehutu rutazimye. Niko byanditse muri iyo journal officiel, rukaba rugihemberwa mu mitima y'abanyarwanda bemera demokarasi na repubulika ko bagomba baryo. Wajya ku ngingo ya 3, ubwo hari ibyo ndenze, wajya ku ngingo ya 3 yitangiza iryo shyaka ikavuga ngo ihame ni ingingo ya 3, ihame ry'ishingiro rya MDR ni ukurengera no kurinda ibyo dukesha revolution yo mu 1959 ari byo demokarasi na repubulika. Mwiranga shingiro banavuze ngo bemera n'ibitekerezo twiyemeje kuyoboka ishyaka riharanira demokarasi na repubulika n'icyabahataniye demokarasi na repubulika bayobowe na nyakubahwa Gerigori Kayibanda. Urumva iki noneho iyo birebye MDR ikintu yari imaze gukora na MRND gashingira kuri ibyo, kuvuka kwa CDR nta gitangaza cyari kikirimo. Naho ngaho nicyo nagira. Yego, urakoze cyane. Reka mbere yuko ngaruka hano muri studio, Dr. Odeta Nyiramirimo, mu kanya wari uvuze uti nta mututsi washoboraga kujya muri CDR, kwinjira mu mutwe wa politike byarebaga ubwoko. Ntabwo byarebaga ubwoko, ariko uko imitwe ya politike yahise yirema muri kiriya gihe, wabonaga abantu bagenda bagira ibyo bakurikiza. Nk'ubu nakubwira ko nibuka ko nk'umugabo wanjye yaje akambwira ati wamenye ko hari umutwe wa politike, hari ishyaka ryavutse ryitwa PSD ry'abantu bize, ry'abazi ubwenge, mbese ryavukiye hati ryaturutse Butare, ariko ubu abantu bose barimo kwiyandikisha, ati ni iry'abentelektuweli barwanya amacakubiri, barwanya igitugu cya kinani, ati reka tujye kwiyandikisha. Ni nanjye se ko maze kumenya ishyaka rindi ryavutse, ni dore n'ubu baracyari kwa Rando, baracyari mu nama, barimo gushyira ibitekerezo hamwe, ni ryitwa PL, waretse akaba ari ryo tujyamo. Atese ryo ririmo bande? Ati ko numvise ko ari ishyaka ryashinzwe na Mugenzi, kandi Mugenzi akaba ari igisambo. Ati ishyaka ryashinzwe na Mugenzi urumva twarijyamo? Ni ntabwo ari Mugenzi gusa, ni dore harimo Barando, harimo n'abandi ngenda mbamubwira, bose twese twari tuziranye. Kigali yari ituwe n'abantu bake cyane. Ati reka da, ati Mugenzi niwe mukuru waryo, ati jyewe sinjye inyuma ya Mugenzi. Ariko mbese ngerageza kumwinginga ngo tujye muri PL, kuko numvaga, ariko cyane cyane sinari nzi
n'ibindi bikubiyemo, ariko byonyine kumva ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu, mwumva ari ryo shyaka umuntu wese muri icyo gihe uko twari twarakandamijwe ari ryo dukwiye kujyamo kugira ngo duharanire ko umunyarwanda yishyira akizana. murakoze cyane. Yego soza igitekerezo. Nari ngiye kukubwira ko abantu babaga bafite ikibakuruye, uburyo binjiraga, abandi bari mu bukirisitu cyane abakurikiye za PDC, kuko PDC buriya icyo gihe ntiyari santirisite ahubwo yari chrétien. Bo bagendaga bavuga ngo ririya rizatuma dufatanya n'andi mashyaka y'abakirisitu ku isi, tujye dusenga, tujye mbese dukoresha ibijyanye cyane cyane n'amasengesho, tunakorere za kampanye mu kiliziya. Ugasanga uko abantu binjiraga mu mashyaka cyane cyane ni uko babaga badashaka kuguma muri MRND, kandi nakongeraho ko MRND ubwo nk'uko Tom yari abivuze ntiyari ikiri MRND gusa, ahubwo yari yabaye MRNDD, bari bongeyeho D ya kabiri ya demokarasi. Nuko ugifite ijambo rero muza kwemeranywa ko mujya hehe? Cyangwa ubwo njyewe nagiye muri PL, umugabo wanjye ajya muri PS. Yego, kubera ko we yaravuga ati uriya ndamuzi ni igisambo, wowe uravuga uti ubusambo bwe nta kibazo mbufite hose. Ubusambo bwe ntacyo buzantwara mu gihe nzaba mparanira kwishyura ukizana. Reka kandi mugenzi yaje kuzabigaragaza, yenda turaza kubigeraho nyuma, kuko ubusambo nibwo bwamukuye muri PL muri 1993, abonye bamuhaye amasoko nibwo yagiye nawe afatanya na bakaramira. Turaza kubigeraho. Uravuga uti yavuye muri PL ariko we yumvaga ahubwo ari we wayijyanye. Turaza kubigeraho, icyo ni ikindi gice. Turi kumwe rero na honorable Dr Iyamuremye. Ngira ngo baravuze ngo iryanyu ryo ngo icyo gihe rivuka abantu batekerezaga ko ari iry'abize, ko ari iry'abentellectuel. PSD yavutse target yayo ari iyo ngiyo, ari iyabize. Hari ibyo abantu bavuga nyuma, ariko nk'uwari uhari icyo gihe amashyaka yose yaturutse ku bitekerezo by'abantu bake. Hari abantu babanje na mbere y'uko FPR itera, hari abantu bari baratekereje ko hajyaho politiki y'amashyaka menshi, ndetse bandikira na perezida wa repubulika icyo gihe. Abo rero navuga ko ari yo nuwayo, agatsiko keza kavuyemo abanyapolitiki. Muri abo hari abagiye muri MDR, hari abagiye muri PSD, hari abagiye no mu yandi mashyaka, hari n'abagumye muri MRND. Icyo nagarukaho ni uko abantu bashyiragaho imitwe ya politike cyane cyane bakurikije ko baziranye, biganye, baturuka hamwe, ariko bafite n'ibitekerezo bimwe. Ntabwo ari ibanga abashyizeho MDR na PSD babanje no kuganira hagati yabo ngo bashyireho ishyaka rishya, ariko bamwe cyane cyane baturukaga muri za Gitarama, cyane cyane aho hari harabaye MDR, ndetse n'abanyapolitike benshi bakaza kwicwa igihe haba kudeta ya Habyarimana, n'abaturage ubwabo mu mutwe. Ndabivuga kuko no muri icyo gihe nari umuyobozi wa Gitarama, n'abaturage wari prefe w'Igitarama, n'abaturage bari bashyigikiye kuzura ishyaka ryabo. Bo baravuga ngo ni ishyaka ryacu, kugira ngo bakureho Habyarimana. Nicyo babonaga. N'abanyapolitiki rero
bari barize navuga bari bazi ubwenge bumvaga guhera kuri ibyo bya kera ari inzira ya bugufi bazahita babona abayoboke vuba ngira ngo niwo mutego baguyemo muri MDR abandi rero nabo bati ibyo kuzura bya kera ntabwo ari byiza nabo bajya bashyiraho iryabo rya PSD. Ubwo ni ukuvuga ngo barananiranywe ntabwo bahuriye ku bitekerezo bashyiraho PSD ariko na PSD bamwe batangiye kuyibonamo bati ni abanyabutare n'ubufundu byahoze ari aporosoma ariko ntabwo bayizuye no mu nyandiko yabo naho byataniye. Murakoze cyane. Turi buze kugenda tureba uburyo niba aya mashyaka yari ay'uturere nk'uko mubivuga cyangwa niba yari ku rwego rw'igihugu nabyo muraza kudufasha ariko ku rundi ruhande hari FPR inkotanyi ikagira ishami riri ku rugamba rw'amasasu ikagira n'ishami ririmo gukora politiki. Mwebwe uku kuvuka kw'amashyaka byababereye amahirwe cyangwa byababereye intambamyi aho mwari muri? Urumva byatubereye amahirwe kuko ubwo twari tubonye ko n'abandi bantu bagiye kubanza bakabaza ibibazo bakarwanira uburenganzira bwabo ariko wenda ntaravuga icyo kibazo reka mvuge kuko natwe tutarabikurikiranye ko gutangira kw'amashyaka buriya ba Nairobi twahuye na Gapyisi na ngira ngo twagira Mungu bari twagira Mungu we nari muzi Gapyisi bamunyeretse icyo gihe hari n'abandi bantu nk'ababiri. Gapyisi yari iki ku bakiri bato? Gapyisi yakoraga mu bintu international cyo cyatumye duhurira na Nairobi kuko bari banamuzi. Icyo gihe ndibuka ko tuganira twari hamwe na Seti tuganira noneho tuza kuganira turavuga bati amashyaka agiye gutangira noneho tuzakora ibitekerezo nk'uko yabivugaga biza bivuga ngo dukwiye kugira amashyaka mashya atakiri muri bya bitekerezo bya kera. Ndibuka ko tubaganira abantu bagira ndetse abantu ukumva uvuga ko hakwiye kujya nk'amashyaka nubwo ryaba rimwe rikorera abaturage riuve rikagira ibitekerezo byo kurwanira abaturage ubwabo kugira ngo bakorere abaturage. Byaje kudutangaza nuko ubwo twaranabikurikiraga bitangira bo abandi nyine bari bafite kugira ngo bubake ibitekerezo bishya bajya hamwe ndetse na Twagira Mungu yarahaje ngira ngo arashobora kuba byibuka yaraje amarana icyumweru nawe aganira barimo bashaka uko bashyiraho ishyaka. Ariko Gapyisi wari uhavuye ari nawe bivuga cyane kuko yari no hanze uwo mwanya amuca inyuma Twagira Mungu yagiye kumva yumva ngo yatangiye MDR mu gitondo Twagira Mungu afata inkoni rirukanka se ajya muri MDR. Urumva ibyo ni ibintu twakurikiranye ko byabaye twari twarahuye nka Gapyisi ngo nabo ngabo twari twarahuye. Urumva yavuze bati rwose turebe ko dushyira amashyaka mashya akorera abaturage ari moderne tuve muri ibi bya kera bya Parimuhutu n'ibindi bizana za Runari bizana ibitekerezo bibi dushyireho amashyaka moderne mashya. Ubwo rero icyo barimo aho ni muhe mwaka ubwo ni muri 1941 twahura muri 1941 rwose bimaze kugira nawe yari atara demisiona kuri ntuza aho yakoraga hanze. Arumva ubwo byaje kudutangaza rero nyine barimo kuko nkaba igituma rero navuga ko ari ishyaka ry'aba intellectuel nkuko Dr Nyiramirimo yabivugaga nuko kuko abagiyeyo bicara haje abantu babahanga baricara baraganira nabo ngabo bavuga bati dushake ikintu gishya kitari muri ibi bya kera n'ibyo mbese bimara kuko bagiraga za debate ngira ngo twagatubariza baduha amakuru abariyo batubwira ugasanga bagira debate ndende
Iyamuremye arabizi neza kundusha, twe twabyumviraga hanze gusa ariko kukubwira ko twabikurikiraga. Amashyaka avutse rero kuri mwe nk'abari ku rugamba, ariko namwe muri mu kibuga cya politike, kuri mwe yari amahirwe. Ni amahirwe manini cyane, none se ko twari ku rugamba twenyine, ubonye abagufasha wabyanga, twari turi ku rugamba twenyine. Honorable Tito, sinzi niba rimwe babiregaga, ariko ku rundi ruhande ubutegetsi bwariho bwavugaga ko abangaba za PSD za MDR z'abandi bageze aho barero baravuga ngo nabo bafatanyije n'umwanzi. Icyo gihe FPR yitwaga umwanzi. Haba hari amashyaka mwashinzemo hano? Oya, icyo gihe nta mashyaka twashinze. Ubwo na PR na DAIR nayo banabivuga. Nta mashyaka twashinze, nabyo n'amashyaka yose yagiye abaho. Buriya iyo tuyize neza, harimo amwe twakoranye, hari n'andi rwose twakoranaga ariko tuzi ko bagira ngo tubatize umurindi. Mwumvise icyo bavuze, ngira ngo ni Tom Ndahiro avuga ati ni gute muhuza exactement ibitekerezo neza na RPF gukorana. Ngira ngo icyo ngicyo avuze mwakoranaga mu buhe buryo? Yari imitwe yigenga mukaba mubyumva kimwe, bari aha babakorera, ni ikihe muri ibyo? Ntabwo badukorera, barikoreraga. Nta nubwo twumvikanye 100%, twumvikanaga ku bitekerezo bimwe. Urumva niba kandi siko byose twabyumvikanagaho. Tuvuge nka analize twe twakoze muri RPF icyo gihe, twasanze rwose parti inafite igitekerezo cy'iterambere gishobora kureba iby'abaturage gikakora ntuza, twasanga ni na PSD mu isesengura ry'iwacu. Ndetse ni nacyo cyatumye tunavuga icyo gihe ko ibyo ari byo byose tukwiye kureba uko twakorana nabo cyane. Ariko noneho n'andi mapariti aje nakaza muri uwo murongo, nawe twagiye tuyakira yose, twagiye tuyakira. Za PR urumvaho uko twibaga turega ngo turi abatutsi, none PR bakayerega ngo ni abatutsi. Urumvaho byabaga ari n'indi ngorane, karewe icyo baturega nibaza noneho bizacika. Ukumva rero nicyo twanirindaga, kuko burya bari mu Rwanda ntago baga bazi ko inkotanyi ari abatutsi. Ariko bya ntibazi ko inkotanyi abatutsi ni na kimwe cya kane cyangwa kiri hasi ya kimwe cya kane. Harimo Abanyarwanda bose buriya, kuko buriya muri Uganda, kamuye urugero nko muri Uganda hari Abanyarwanda bageze kuri 4 miliyoni. Ubu ziribwira ko ari abatutsi. Abantu abahutu bahunze kera, abahunze za Shiku, abagiye guhaha bagumyeyo, abagiye gukorera abazungu igihe bajyaga babatwara ngo bakore mu byayo bakore n'ahandi. Uko burya u Rwanda, ufite u Rwanda igituma abazungu barukunda rubone intuza na kera, nuko rwo rwatangaga manpower, gukora muri Kongo, gukora muri Uganda mu byayi no mu bisheke, gukora muri Kenya muri ntuza mu byayi, kubaka muri Tanzania mu byayi no mu ntuza no muri Sizari ziriya zintuza. Ubu bagiye batwara, kuko urumva icyo gihe abazungu bakihagera babonaga hari abaturage benshi amaboko bakenera kandi baza ukayabonera rimwe ukabatwara. None honorable, ubwo rero benshi abo hanze rero bibwiraga ko ari byo, kandi mu by'ukuri ntaho bihuriye. Yego, honorable Iyamuremye, iyi mitwe ya politike abantu ngira ngo Tom niwe wari ukivuze mu kanya, iyi mitwe ya politike iravutse, nibyo itegeko turaryumvise uko ryaje, ivutse abantu bamwe batekereza bati bariya n'abanyabutare, bariya nabize, bariya nta wamenya ibyabo n'ibindi. Havuzwe ibintu byinshi, ariko iyi mitwe ya politike nanone ntabwo nareka kwibutsa ko yavutse muri iki gihugu hari icyo bitaga regionalisation, ikintu kivangura turere kandi cyari hejuru. Mwari ishyaka ryiganje hehe? Ese aho ryabaga ryiganje ni ukubera iki? Mutavuze iryanyu gusa ariko mukavuga n'abandi. Ngira ngo umutwe wa politiki uwo ari wo wose, iyo uvutse ugira aho uvukira, ugira n'abawutangira.
ariko intego ikaba ari iyo kugira abayoboke benshi kandi hose. Imitwe ya politiki rero no mu Rwanda iriya bavuze 5, duhereye MRND yari mu gihugu cyose, kuko ntabwo byari ngombwa kuyijyamo kuvuga ngo ngiye muri MRND, ahubwo igikorwa cyari icyo kuyivamo cyari cyo kuyivamo, kuko abanyarwanda bose bari muri MRND, utanditse ayivamo yayigumagamo cyangwa bumvaga ko ari uwabo. Ni naho batereye confusion. Nka PSD navuga ko yavukiye mu majyepfo, Gitarama, ahitwaga Gitarama, Gikongoro na Butare, no muri Kigali gakeya muri Kibungo. Ni nayo mpamvu muri strategy yabo, mu migambi yabo, iteka bashakaga kubona abayoboke hirya no hino, muri Kigali ngari, mu Bugesera, ndetse kugeza na Ruhengeri na Gisenyi. Nko muri kongere yo muri 1993 habaye rwose no gushaka ko muri komite y'inyobozi hajyamo n'abantu bo ku Gisenyi ndetse na Ruhengeri. Byagiye bitera n'amakimbirane hagati y'abayobozi ba PSD icyo gihe, singaruka muri detail, ariko icyo nakubwira nuko no muri uko gushaka abantu bo hirya no hino, hari ubwo abantu bibagizaga kureba icyo nakwita kamere muntu nziza, karite. Bakavuga bati ubwo tumubonye ari uwa hariya biraduha ingufu, batarebye icyo azanye. Cya kindi Dr. Odeta yavuze ati ngewe umugabo arambwira ati ariko uriya muntu nubwo umujyi inyuma sinizeye ubwangamugayo bwe. Yes, hari abantu rero nk'abo, ntabwo nzibagirwa ukuntu witwa Rafiki bamuzanye muri PSD ngo tubone abantu muri Gisenyi ya Sente, Rafiki ya Sente yaje muri PSD kugira ngo yenda byumvikane ko hari umuyobozi wo muri biro politiki na komite directeur wo mu majyaruguru. Hari na ni iki cyatumaga mukenera umuntu waho ngaho kuruta kuba mwavuga ibitekerezo ahubwo bakabizamo? Icyo mvuga nuko abantu bavugaga bati bariya ni agatsiko k'amajyepfo k'Ibutare na Gikongoro na Gitarama. Mu gushaka rero abayoboke, abantu bagashaka kujya mu gihugu hose, kuko bumvaga ko n'igihe cy'amatora nikigera abantu bazagomba kuba babarizwa hose. Nyihanganira gato nsubire muri RGB, yarasabye n'ijambo. Dr. Nibishaka, iyo wumva ibi bintu byo kuvuga ngo byasabaga ko umuntu bajya kumushaka kugira ngo nibura ahagararire ishyaka aho ngaho, wenda bazamuhere bubaka ishyaka, sinzi icyo wari usabiye ijambo, ariko uracyongeraho no kutubwira uyu munsi tubona ngira ngo umutwe wa politiki hari byo mu busaba birimo no kuba ufite abantu hirya no hino mu turere twose. Mwashaka gukosora icyo? Ibyo nk'uko bivuze Barore, nicyo nari nakiye n'ijambo kuva kare. Tom yabisobanuye, na ba Muzehe Tito na Perezida wa Sena babisobanuye. Ikindi cyo nuko iyo urebye ko amashyaka yavutse uretse FPR Inkotanyi gusa, ngira ngo nahoze nsoma manifesto zayo mbere ko yavutse, wenda amashyaka yavukiye mu Rwanda yose usanga hari ikintu ahuriyeho, kuko honorable Perezida wa Sena yarabivuze. Hari bimwe na bimwe bagendaga bakurikiza, swat akarere, swat ubwoko, swat ibitekerezo, abiganye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari aho bagiye bahurira, bagasanga abantu bishize hamwe bagiye gushinga ishaka, bafite n'ibitekerezo byiza, ariko kubera iyo politike y'ironda bwoko, ironda akarere yari yarabaye interest mu baturage mu gihugu, inashigikiwe na leta, bakagira limitation zo kuvuga ngo bagira reach cyangwa se bagera mu gihugu hose. Nka PSD kavukira Butare, ariko ugasanga n'ubundi abanyamuryango bayo bari concentre mu Butare gusa, kubera yuko abaturage bo mu majyaruguru batayibonamo cyangwa se bumva ko bari bashikiye MRN kurusha abanyabutare. MDR Tom yabisobanuye neza. MDR nta kindi gishya cyari kivutse, ni MDR Parmehutu yari ivutse. Uyu nagiye gusesengura no kugeza muri za 2005 inasenyuka, usanga
icyari kiraje ishinga kwari ukubyutsa Parmehutu n'ingengabitekerezo yayo no kuvanaho Habyarimana wari warabahemukiye gusa bumva ko yabahemukiye nta kindi. Ntabwo bari bashishikajwe no kubaka iki gihugu. Andi mashaka yo yarafite ibitekerezo byiza ariko agahura n'izo mbogamizi z'uko ironda koko ironda karere byari byarabaye byari byarubatswe mu gihugu kandi leta ibifitemo uruhare. Noneho bikaza kuba karusho kuko na leta nayo nta mekanizme yari ifite zo kuvuga ngo ishyaka rirajyaho hagendewe kwibi nibi. Iyo ibyo biza kuba biriho n'ibyo biganiro Honorable Tito yavuga ati twarahuraga tukaganira tukungurana ibitekerezo, bamwe tugahuza ibitekerezo abandi duhuza ibitekerezo. Abantu bagombaga no kwicara bakavuga bati nitujya gushinga ishaka ririmo abanyabutare gusa ntabwo leta iremera kuryandika. Nitujya gushinga ishaka ririmo ironda koko rizana ivanguramoko Parmehutu yari yarashizeho ntabwo remera kwandika. Nitujya kuzana ishaka rishingiye ku myemerere za PDI na za PDC ntabwo remera kwandika. Ariko ibyo ntibyari biriho. Niba bitari biriho rero amashaka nyine yavutse byo nakwita nk'akavuyo anafatanya noneho na leta nayo yari ishishikajwe no kwikorera jenoside bituma nayo yari afite gukora neza afite n'ibitekerezo byiza atabinonosora neza. Icyabaye amahire nuko hari process y'amasezerano ya Rushya ariho umuryango FPR Inkotanyi wari ufite icyerekezo kigaragara wowe unafite n'abayoboke nakwita ko barepresentaga abanyarwanda bose bituma nandi mashaka agenda yigiraho ku buryo nanavuga ko hari n'amashaka yagiye yiga uko kwiyubaka akopeye cyangwa se arebeye ku muryango wa FPR Inkotanyi. Hazi izo process zo kwandika rero nkuko wari ubivuze gukurikirana amashaka ya politike kuyandika n'ibyo tugenderaho muri make hari byinshi byari byarakosowe byari byanaratekerejwe mu masezerano ya Arusha ariko na leta y'ubumwe ikijyaho hari byatekerejwe nyine byatuma inyamukuru byari byaragiyeho byatuma imitwe ya politike itongera kwitwara nkuko yitwaye mwa kiragiye cya 1991-1994 hari byagiyeho leta y'ubumwe ikijyaho yatanze umurongo nyamukuru ariko no mu itegeko nshinga ryaravugaga neza ko imitwe ya politike igiyeho igomba kubaha ihame ry'ubumwe bw'abanyarwanda guhanira ubumwe bw'abanyarwanda no gufasha leta gukorera abaturage. Ibyo rero byanatumye hajyaho n'izindi nzego zatumaga niko na RGB ngira ngo yaje n'izo nshingano zijya muri RGB rivuye muri Minaroke kugira ngo imitwe ya politike ifashwe gufasha leta gukorera abaturage yimakaza ubumwe bw'abanyarwanda no kubaka igihugu. Mbere yuko dufata akaruhuko Tom Ndahiro wadusomeye bimwe nko mwiriburiro ngira ngo cyangwa mu ngingo zashyiragaho MDR bishoboka bite ko icyo gihe Habyarimana bamwandikanye bakabyandika akabisohora mu igazeti ya leta nibwira ko yashyirwagaho umukono nawe cyangwa n'abari minisitiri w'intebe bavuga bati tugendeye ku murongo wa nyakubahwa Gerigori Kayibanda yakuyeho agasiba ibimenyetso byose yuko yanayoboye igihugu icyo gihe yabyemeye ate icyo gihe ako kantu yaba yaragasomye uko utekereza nk'umushakashatsi? Habyarimana se ari kubyanga ate ari nawe ari byo atekereza. Wenda umuntu agaruke asubira inyuma muri 90 batangiye gukora habayeho process yo gutangira gutekereza ku mashyaka menshi. Hari kiswe aggiornamento mbere yuko hajyaho iyo nama y'urukusanya hari ubushakashatsi bwari bwabanje gukorwa. Mbese abanyarwanda batekereza iki kuri politiki? Habyarimana ajya guhindura MRND akayikuramo iharanira amajyambere igaharanira repubulika igaharanira na demokarasi nuko yashakaga noneho kureka kuba ishyaka rivuga ngo ni rusange imbaraga ze zibonaga mu bahutu. Vuba ashinga ikinyamakuru ndaguhingiraho nkezi kubwira ngo ideologie ya kera ya Parmehutu niyo yagengaga MRND. Yabibonyemo ko barimo kumufasha. Yabonye barimo kumufasha ariko yumva ko hari concurrence yindi yaje. Ashinga ikinyamakuru cyitwa Umurwanashyaka. Iryo jambo rivuga rikomoka ku gihe cya Parmehutu. Ashinga ikindi kinyamakuru cyitwa Kamarampaka
ibyo binyamakuru bya MRND. Ariko noneho abonye MDR ivutse nayo ishingira ku buhutu, aravuga ati abangaba ngomba kubashakira strategy yindi, niko gushinga CDR. CDR yaje ari ikintu kije kurwana n'amashyaka, yaje noneho avuga ukuri ku byabaga mu gihugu. Ntabwo Habyarimana yemeye ishyaka menshi kubera ko umutima we wahindutse. Ari nayo mpamvu iyo urebye muri disikuru nyinshi z'abasederi zivuga ngo hari abantu biyitirira ko ari abahutu ariko badaharanira abahutu. Hari ahantu ngo CDR yavutse, hari ahantu mu nyandiko yayo yavutse kubera ko amashyaka yose yayibanjirije nta na rimwe, yewe na MDR abahutu bakekaga ko ari yayindi ya Kayibanda. Ibiri muri statu yabyo byagaragaje ko rirengera inyungu z'abahutu. Ikindi nuko na MRND ngo yari yaratonesheje abatutsi ikandamiza abahutu, yibeshya ko ishobora kunga ayo moko kandi bidashoboka. CDR rero yavutse kuko ayo mashyaka yombi MDR na MRND yatereranye abahutu abataba mu nama. None CDR ivutse ari ishyaka abahutu bagomba kuvugiramo ntacyo bishisha, bagaharanira inyungu zabo aho ziva zikagera. Ibyo ni ibinyamakuru cyane statut za CDR. Ni statut ya CDR. Aha, ubwo byatuma nsubira kuri regulator wari uhari ukuntu yabyemeye. Icyo gihe ministeri yabyemeye iti iryo shyaka rivuka, minisitiri ushinzwe icyo gihe wari ushinzwe ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine yasabye opinion. yarakiri Munyazesa Faustin. Yasabye ibitekerezo by'abanyamategeko kuri iri shyaka CDR. Iyo opinion nayo iranditse irahari ariko nta kamaro byagize. Kuki? Kuko ishingwa inama ya mbere y'abashinga CDR yakorewe mu Rugwiro. Urugwiro rwari hotel ariko icyo gihe. Ariko hari n'ibiro icyo gihe hari hotel Tom urabyibuka. Hari n'ibiro bya perezida. Hari n'ibiro bya perezida. Twajyaga duhurirayo. Yego, ayo ni amateka nayo abantu barakomeza. Urumva? Bamwe mu batanze iyo opinion ariko mudufashe ku nanone presidence yabaga mu mujyi. Hari umujyi wa Kigali. Ariko buriya ntabwo yahakoreraga cyane, hakoreraga Rwasire. Ariko Habyarimana ntabwo yari hakoreraga. Yego. Komeza. Urumva? Inama yabereye hano. Ariko n'abantu bari barayitekereje mbere bitwa Cercle des Républicains. Aribo batekereje bati dukeneye ikintu kiri radicale. Bari abantu bo muri MRND. Nakubwiye iki babuzwaga n'iki kuba radiko, kuba baheza nguni kandi bakaba no muri MRND yabo, ku buryo bakenera kandi kantu ku ruhande. Bashakaga umuntu utazavuga ziga. Kuziga bo babiterwaga n'iki? Babizi kubera itegeko nshinga ryavugaga ngo ibintu ibi ntabwo byemewe. Ariko reka nkubwire ikintu mbwire abantu cyari gihari icyo gihe. Navuze ko Habyarimana atigeze yifuza ko haba amashyaka menshi, ariko haza amashyaka amubwira ati dore ibintu bikorwa. Uko gushingwa kwa CDR, inama ya guverinoma yandikiwe n'ishyaka PL. Hari memorandum yabayandikiye bababwira ngo iri shyaka rivutse ntaho ritandukaniye n'abanazi. Iyo nyandiko irahari ya PL. Ni inyandiko yabaye sanctioned n'umuntu witwa Kamea n'abandi, ariko ni Igifaransa ivuga iti iri shyaka rivutse n'iry'abanazi, ariko ntabwo ryari kureka kuvuka.
rishakwa na perezida ubwe. nyihanganira mbere ko hari dufata akantu ko nashaka kongeraho kavuga nsubizaho. kasoze rwose. Mvugana na Twagiramungu duhuriye i Bujumbura icyo gihe Mzee Tito ngira ngo yanabyibuka, igice kinini cy'abari mu buyobozi bukuru bwa MDR bari banze kuza, bitandukanye n'aba PSD, bitandukanye n'aba PL, bitandukanye n'aba PDC, kuko igice kimwe cyari cyaratangiye kujya kwa Habyarimana. Burya Hutu Power ntabwo yatangijwe na Karamira muri mitingi y'Inyamirambo, yatangiye mu kwezi kwa kabiri Umufaransa aza kubahuza witwa Marcel de Barge. Nabajije Twagiramungu nabwo nti ko mukora politike yo kurwanira abahutu, urumva uzabasha kubambura MRND iri ku butegetsi, noneho yashinze na CDR ibivuga ku mugaragaro itabihisha? Dore rero n'abantu mwakoranaga batangiye kugenda, n'amaherezo uzasubirayo uzasanga uri inkeho, uri nyakamwe mu ishyaka rya MDR, kandi niko byagenze. Icyo gihe yakwemereye ko akora politike y'abahutu? Yaragiye, namaze kubimubwira iruhande, yaragiye ashaka Mzee Tito aramwata, uriya mwana abahe mu Rwanda ko atubwira ibintu byacu. Ariko nta kindi narebaga ukuntu ari ahora buri kanya, dufite ishyaka ryacu, dufite abantu turashyigikiwe, dufite nyamwinshi. Ndabona iyo nyamwinshi wifite imbaraga ki zo kurwanira abantu na Habyarimana ko ari bashaka, ntazaba gutsindaho kandi we nta mbaraga uzabona. Itariki ya 7 yari yageze mu Buhungi. Nyihanganira dusubire i Rutsiro, ari ikibazo kimwe nshaka kubaza aba banyapolitike turi kumwe hano. Hari icyo honorable Nyiramirimo Deta yavuze, avuga ati twari twararenganye, ndetse n'umusesenguzi turi kumwe nawe arabivuze bati amashyaka yagiyeho kubera ko icyambere hari ako karengane, hari politike bashaka guhindura. Hari igihe abantu bashinga amashyaka, imitwe ya politike, babona umwanzi umwe, ariko ikibazo ari ukurwanya umwanzi gusa wabo, nta projet de société.